kubera twafashwe turi twatanze inzoga mu buryo butemewe mu ibi bihe byo kwirinda coronavirus. Uburyo butemewe ni ubuhe mwatanze neza? Nyine pe narindi mu rugo, noneho sheri wanjye yaraje kundeba ari mu rugo, bari babiri pe. Noneho ubwo n'uriya muhungu wundi nawe yaraje guhaha, ubwo nyine mwemerera kumuha inzoga aba arayimuhaye. Amakosa nakoze ni uko nabyemeye sinamugire n'inama ko bitemewe, ariko ndasaba imbabazi mu by'ukuri ntabwo bizongera. Ndamutse mvuya nahita nshishikariza n'abandi bose ko gutanga inzoga cyangwa se guhereza umuntu inzoga mu ibi bihe ari ibintu bitemewe cyane. Ko twagiye gusura umushuti wacu, turamusura turi bane, turanje turamusezera, duhamagara taxi, taxi za kudufata, ije kudufata, haba ikibazo muri taxi, yabaye ikibazo muri taxi, tugera hanze, dutera urusaku hanze, polisi dutwara gutyo. Nibyo ngibyo. Ibijyanye n'izo nzoga? N'iyo kazi? Ikazi nitwe twari twayizanye twayivanye mu rugo, tujya gusura umuntu tuyifite, no mu gutari twagomba kwitahana. N'inzoga murazisubiramo? Yego, kuko zitari zashize. Amakosa ni uko tutumviye amategeko, tutubahirije amabwiriza agengwa na leta, nta kindi. Message dutanga ni ukubahiriza amategeko ya leta, ni amategeko agengwa na leta, nta kindi. Kuguma mu rugo kandi no kuguma twikingira. Muri uko gusura abantu none no gusangira izo nzoga, mwigeze mwumva ufite impungenge mvuga ngo indwara yadufata? Eh, cyane birumvikana cyane. Deja n'umushoferi ntabwo tuba tumwizeye. Turi hano nk'abatakurikije itegeko rya minisitiri ryo kuguma mu rugo cyangwa no kudasurwa n'abantu bari bose mu gihe twugarijwe icyorezo cya COVID-19. Twari mu rugo twese, nanjye ndi ndyamye, abandi bari kuganira muri salo, baje abashinzwe umutekano babaza niba hano habaye iki. Umukozi nibwo yambyukije arambwira ati njye kuvugana nabo. Turagenda turavugana, basaba ko bashaka kwinjira barebe. Barinjira baraza barareba, ubwo bavuze ati abantu barimo hano tugende bajye gusobanura uko ibi bintu barimo kandi bitemewe. So nibwo twahise tugenda, bahise bafata turagenda. Hanyuma njye nsigaye, umwe mu bashinzwe umutekano arampamagara arambwira ati nawe ngwino tujyane, nta kibazo, urasobanura tu uko mwagiye musurwa. Ubwo twagezeyo tugumayo aho ngaho gutyo. Isomo ni igihe icyo ari cyo cyose batanze gahunda ugomba kuyubahiriza, kubera ko aba ari inyungu zawe cyangwa aba ari inyungu z'Abanyarwanda muri rusange n'isi yose. Kuba abantu barabwiwe ko bagomba kuguma mu rugo bagasohoka mu ngo zabo ari ngombwa bagiye gushaka serivisi za ngombwa, ariko bakabirengaho ku buryo nta somo bibaha. Iyo abantu bafashwe bamwe bakagaragazwa, iyo polisi itanze ubutumwa n'inzego bikorana ku maradiyo, ku mateleviziyo, mu bitangazamakuru, tugatanga ubutumwa bw'uburyo abantu bagomba kwitwara, kubahiriza amabwiriza yatanzwe mu kwirinda kino cyorezo cya COVID, ariko abantu bakabirengaho b'ingeri zose bakabikora, bigaragaza imyumvire mike yabo. Nicyo kibazo kigaragara. Ikibazo cy'abantu batihangana, bafite intege nke, barabwiwe gahunda igihe itangira n'igihe izasoreza cyangwa se izarangirira, ariko bakabirengaho bagakora amakosa. Abantu rero n'urwego bafashwemo ntabwo bubahiriza amabwiriza, barahura ari benshi bakanywa inzoga aho kugira ngo ufite ushaka inzoga igura igenda inywera iwe, bagahura ari benshi mwabibonye. Harimo abantu b'ingeri zitandukanye nk'uko mwabyiboneye, barimo n'abatanga urugero rubi. Ntabwo rero polisi izabyihanganira kubera ko inyigisho zaratanzwe, duhora tuzitanga, duhora tubagira inama. Ubu rero ikiriho ni ukubahigaho bari bose, ariko ikiza ni uko abaturage baduha amakuru y'abantu barimo kutumvira amabwiriza, baraduha buri munsi. Niyo mpamvu nijoro ku manywa bafatwa, urumva bageze naho gushyira utubari mu modoka abasore nk'abariya bagafata inzoga bagashyira igaze mu modoka bakagenda banywa. Urumva ni za butike aho kugira ngo zicuruze ibyo zemerewe bazihinduye utubari, ingo z'abantu aho kugira ngo bazibemo bazihinduye utubari. Ntabwo ari byo rero, ntabwo byemewe. Abantu barakomeza bafatwe, barafungwa, barahanwa, abacibwa amande abafungwa bafungwe, ariko nta na rimwe polisi izabyihanganira.